byari byarahishwe kera none bisohoreye mu mazina y'Imana n'aya Yesu n'ay'Umwuka Wera. Magare ngaho niyo yica ikanakiza ikura ku cyavu ikicazanya n'abakomeye ifata mpiri imigambi y'incakura ikayivunira kure itaratugeraho niyo y'imikabami ikanabakuraho yitwa nde Uwiteka Jehova Shalom Jehova Nisi Jehova Yire Jehova Rafa Imana Niya Ayishadahi Jehova Shamaki Jehova Jire Agap niyo igira ikora ikagikomeza ikora ikishatse mwijuru no mwisi ibera hose icyarimwe yitwa rubasha kuko ishobora byose. Hamagare Imana imwerukunde ongera uhamagare irimo butatu butagatifu irakumva irakumva gera ongera uhamagare Imana imwerukunde ongera uhamagare irimo butatu butagatifu irakumva. Aneseswa no kubana n'abantu afite impuhwe nyinshi yishimira kubana n'ikiremwa muntu yuzuye impuhwe yuzuye n'urukundo inama ze aziyoboresha urukundo imwe yivunitse arayunga uwo yitwa nde Alfa na Omega Yesu Kristo Emmanuel Imana iri kumwe natwe Yesu Kristo w'i Nazareti umucunguzi umucunguzi w'abantu umwami w'abami Data wa twese Simba wa Yuda intare yo mu gishitsi cya Dawidi intare ya Yuda Jambo Mesia umushumba igitangaza uwo ninde ni Yesu Kristo waje aturutse mu ijuru n'umukiza w'abari mu isi. Ongera uhamagare Imana imwerukunde ongera uhamagare irimo butatu butagatifu irakumva irakumva gera ongera uhamagare Imana imwerukunde ongera uhamagare irimo butatu butagatifu irakumva. Anezezwa no gufasha abantu nahutiraho agenza gake iyo ukoze icyaha arigendera wakisubiraho akakugarukira yitwa nde Umwuka Wera umujyanama umwigisha umufasha umungeri umuyobozi umurinzi Holy Spirit nimwe mu mana mu butatu butagatifu. Ubwo nahuraga n'umufasha nifuje kudusaba Imana Emmanuel byasibwa ku bikuta by'iyo rakifa yereka iyandiko ku bikuta by'imigisha mana icyama nkagira iherezo nk'irya Enoki nkagira iherezo nk'irya Eliya ndamutse mpfuye nkapfa nka Mose isubiza ibyifuzo niyo kwizerwa no kubikora izabikora. Ongera uhamagare Imana imwerukunde ongera uhamagare irimo butatu butagatifu irakumva irakumva